Ikaze cyane kuri channel yacu Wawe, nkaba ngiye kukubwira ibanga rikomeye ryagufasha kumenya urukundo rwa nyarwo. Urashaka kumenya umuntu ugukunda bya nyabyo, ikimutandukanya n'abandi bantu basanzwe? Ujya wibaza uko wamenya urukundo ruzira uburyarya? Wagiye ubeshywa bihagije n'abo wagiye wizera ko bagukunda cyane nyuma bakaguhemukira? Iyi video irajya kurangira wamenye uko watandukanya urukundo rwa nyarwo n'urukundo rw'agahararo. Buri kiremwa muntu gihora gishaka urukundo. Buri muntu wese utuye ku isi akunda kwitabwaho ndetse no kugaragarizwa urukundo. Niko duteye, ni ibintu biturimo, twese turabivuka. Buri muntu wese utuye ku isi akeneye urukundo kugira ngo abeho. Iyo ubuze urukundo, ubuzima busigara wumva nta gisobanuro bufite. Abantu benshi biyahura ku isi nta kindi kibatera usibye kuba babuze urukundo. Baba bumva bafite ibyiyumvo bikomeye bibereka ko ntacyo bamaze, ubuzima bwabo nta gaciro bufite ku bandi, kubaho ntacyo bibamariye. Baba bumva ko ku isi yose nta muntu n'umwe ubitayeho. Baba bumva ko isi batakiyikeneye kandi ko nayo itakibakeneye. Bakumva icyamara ibibazo byose bafite ari ugushyira iherezo ku buzima bwabo. Ariko mu by'ukuri buri muntu wese ku isi afite akamaro gakomeye. Na babandi tubona baraje ku isi nkaho baje kubw'impanuka, bariya ntabwo ari ukubera ko baba baje kubw'impanuka, ahubwo haba hari umugambi ukomeye wenda Imana ibafiteho, kandi bakaba babona nta wundi muntu wawe ushobora usibyeho. Imana ikemera ko baza ku isi mu buryo butandukanye n'amahitamo wenda y'abantu bagombaga kubazana ku isi. Urukundo ni ubuzima. Buri kintu cyose dukora mu buryo bumwe cyangwa ubundi tubiterwa n'urukundo. Dushobora gukora ikintu tubitewe n'urukundo twikunda, urukundo dukunda abantu bacu cyangwa ukunda umuntu wawe, urukundo dukunda inshuti zacu cyangwa umukunzi wacu. Ikintu cyose dukora, haba ari ku muntu cyangwa ikintu runaka, ikiba kibyihishe inyuma ni urukundo rudusunikira kubikora. Urukundo nyarukundo rushingiye ku bupfura ndetse n'ubwitange. Nta hantu na hamwe uzabona urukundo rwa nyarwo rutarangwa na bino bibiri: ubupfura n'ubwitange. Ikizakubwira ko umuntu afite urukundo ruzima cyangwa se urukundo rwa nyarwo, ikintu kizakwereka uwo muntu arangwa n'umutima mwiza, aba ari inyangamugayo, afite ingeso nziza, ntabwo aba ashaka kugira uwo abangamira. Umuntu ufite urukundo ruzima aritanga, yemera gutanga igihe cye ku wakunda, yemera gusubika gahunda ze kubwo uwakunda, yirengagije ko nawe hari ibindi bibazo afite bimukomereye, yemera kwigomwa bimwe mu byo atunze by'agaciro kenshi, maze agafasha mugenzi we, kandi akabikora nta yindi nyungu ategereje. Mbese aritanga mu buryo bugaragara kandi buhagije. Niba ufite umuntu nk'uyu mu buzima bwawe, menya ko uri umunyamahirwe. Ariko niba kandi mu buzima bwawe uri uyu umuntu muri kumwe afite amahirwe, ni umunyamugisha ukomeye cyane. Hari itandukaniro rikomeye riri hagati y'urukundo rwa nyarwo n'urukundo rw'agahararo. Iyo ukunda umuntu bya nyabyo, uhora uvuga ngo nkeneye ko igihe cyose uhora wishimanye nanjye. Ariko iyo umukunda by'agahararo, uhora uvuga ngo kubera iki utanshimisha. Ibyo ni ibintu bibiri bitandukanye. Iyo ukunda umuntu bya nyabyo, uhora uvuga ngo nkeneye ko igihe cyose uhora wishimanye nanjye. Ariko iyo ukunda umuntu by'agahararo, uhora uvuga ngo kubera iki utanshimisha. Urukundo rwa nyarwo rushingiye ku kutikunda. Urukundo rw'agahararo rwo rushingiye ku kwikunda. Urukundo rwa nyarwo buri gihe cyose hari icyo ruba ruri kugerageza gutanga ku muntu kugira ngo yishime. Urukundo rw'agahararo buri gihe cyose hari icyo ruba rushaka kwakira giturutse ku bandi kugira ngo yishime. Mbese niba ushaka kwishima, hari icyo utegereje ku wundi muntu kugira ngo wishime. Niba ari uko nguko umeze, menya ko urukundo rwawe ari urw'agahararo. Niba umuntu muri kumwe nawe buri gihe cyose aba hari icyo agukeneyeho kugira ngo yishime,
menya ko uwo nguwo nawe urukundo afite ni urw'agahararo, ntabwo ruzaramba, kuko icyo kintu agukeneyeho nikibura nawe azakureka. Ariko urukundo rwa nyarwo buri gihe cyose ruhora rushaka gushimisha mugenzi we. Umuntu ufite urukundo rwa nyarwo buri gihe cyose ahora ashishikarijwe no gushimisha mugenzi we. Ariko iyo umuntu afite urukundo rw'agahararo ahora afite icyo yiteze ku bandi, ahora yumva ko hari icyo bamugomba, ntabwo ari kugerageza kugira icyo atanga ku mukunzi we cyangwa inshuti ye, ahubwo ari kugerageza kugira icyo amusaba cyangwa icyo amutegerejeho ko we amukorera. Uko ukomeza gukunda umuntu urukundo rw'agahararo niko umwizirikaho cyane. Uko umwizirikaho cyane ni wowe urushaho kubabara. Uzarebe nk'iyo ufashe ikintu cyane, icyo kintu kirashaka kugucika, uko ukomeza kugikomeza nacyo kigakurura ni wowe ubabara. N'umuntu ukunda by'agahararo, iyo akunda umuntu akomeza kumwihambiraho cyane, ntabwo amuha amahoro, ntabwo ikintu amushakaho, akoresha imbaraga zose zishoboka kugira ngo icyo kintu akibone. Izo mbaraga rero ukomeza gukoresha, iyo icyo kintu kibuze urababara biruseho. Iyo ukunda umuntu urishima, ariko iyo umukunda by'agahararo uhora hari ibyo umwitezeho ko agomba kugukorera kugira ngo wishime. Mu by'ukuri ibyo bintu nta byishimo bitanga, nta byishimo uzigera ugira, nta byishimo bizaguha, kubera ko iteka iyo ubuze icyo wari witeze urababara. Ariko iyo nta kintu witeze ku muntu, nta kintu cyakubabaza, kuko n'ubundi ntabyo wari witeze, ahubwo iyo unabibonye wumva wishimye kurushaho. Ikintu kizakubwira ko nawe umuntu agukunda ni uko azajya ahora ashaka kukunezeza, ahora ahangayikishijwe n'ibyishimo byawe, arakwihanganira, arakubabarira, arakwizera, ndetse ahora agerageza gukora icyatuma ukomeza kugira umudendezo wawe. Ntabwo aguhatiriza, kandi akubaha ibyifuzo byawe kabone n'ubwo biba bidahuje n'ubushake bwe. Umuntu ugukunda by'ukuri ahora akwifuriza ibyiza, akakuzirikana. Ntabwo ari wa muntu uzaguhamagara hashize imyaka 5. Uko yaba ahuze kose ntabwo yakuburira umwanya, kandi ahora aguhesha agaciro mu bandi. Umuntu ugukunda ibyo ukunda arabiguhata, maze akakurinda ibyo wanga. Arakurengera mu ntege nke zawe, ntabwo aguca intege, kandi akakunganira mu gihe cyose ubikeneye utabanje kubimusaba. Umuntu umwe yaravuze ngo iyo ukunze ururabo by'agahararo uraruca ukarwijyanira, ariko iyo ukunze ururabo by'ukuri ntabwo uzaruca, ahubwo uzarwuhira urwiteho, kuko wowe ntabwo uba unezezwa cyane nuko ururabo ruba igitambo cy'ibyishimo byawe, ahubwo uba urwitayeho ukanezezwa nuko urwo rurabo rumeze neza. N'urukundo ni uko nguko bimeze. Urukundo ni rwiza cyane, urukundo ni ubuzima, urukundo ntirushira, urukundo ruruhirwa, rugahingirwa, rukabagarirwa, rukitabwaho mu buryo bwose. Urukundo ni impano ituruka ku Mana. Ndizera ko wanejejwe n'iyi video. Kora subscribe kugira ngo uzajye ubona n'izindi video nshyiraho. Ubaye wayikunze wakora like. Hari igitekerezo ufite watwandikira muri comment. Nge nitwa Ishimwe Joseph, dusubire ubutaha.